Habayeho umukobwa akitwa Bwiza bwa Mashira, ngo butashyiraga irora n'irongorwa. Uyu Bwiza bwa Mashira ngo yari yararongowe na Rugayi, umutware w'igikomangoma mu Burundi, ariko ngo mbere y'uko arongorwa yari asanzwe ari inshuti magara na Gahindiro ka Mibambwe wo mu Rwanda. Rugayi amaze kurongora Bwiza rero, ngo Gahindiro yohereza umutwa we Burundu. Uyu Burundu ngo yari umutwa Gahindiro yakundaga gutuma, nuko ngo amwohereza i Burundi, atugende ukeze Rugayi umuhakweho, ujye umusetsa, maze numara kubona ubuhake uzampere Bwiza izi ntashyo. Umutware araboneza ajya gukeza Rugayi, agezeyo baramwakira, bamubajije aho aturuka ati ndaturuka i Rwanda. Rugayi ati se uruhatswe nande? Burundu ati nari mpatswe na Semutakirwa, hanyuma bambwira ko uhaka neza kandi ko ugira n'ibirunge byinshi, niko kumucika ndakwisangira. Abagaragu ba Rugayi bumvise amagambo ya Burundu baraseka cyane. Burundu yumvise ko bashimishijwe n'amagambo ye, noneho arushaho guhimbarwa, arakomeza arabasetsa, atangira kubaganirira uko impyisi ijya mu kiraro kurya inyana, agendesha amaboko n'amaguru ubunyamaswa, babibona bakiyamirira bakanezerwa cyane. Nuko Burundu agenda akambakamba no mu nzu kwa Rugayi aho Bwiza ari. Bwiza abonye atungutse mu nzu kandi yahoze amurungurukira mu nzugi, arishima araseka cyane. Burundu amuhereza intoki aturaho nyakugira Imana. Bwiza akubita agatwenge. Burundu asubira ku irembo aho Rugayi ari n'abagaragu be, ariko asubirayo ntacyo abwiye Bwiza, ashaka kubanza kwimenyereza bose. Haciyeho nk'ukwezi aba amaze kumenyerana nabo bose, gusa ukubasetsa akora iyo bwabaga, ariko ari uguca amaco yo kuzabonana na Bwiza. Bibaho haciye indi minsi, Burundu asanga Bwiza mu gikari n'amasimbi apfunyitse y'intashyo za Gahindiro. Aramwegera bajya ukwabo, ati ngizi intashyo za Gahindiro, ngo mutahe cyane, ngo ariko itahe ni ubusa, ngo ritabaye ubusa wamutashyeho cyangwa nawe akagutahaho. Bwiza amaze kumva amagambo Burundu amubwiye, yipfundura urunigi mu ijosi araramuhereza, ati ngiyi ntashyo uzampere Gahindiro Semutakirwa, Semutambashakwe, umwana w'imbirima na Matovu, ubusasabagore, ibivoma abagabo, umutware w'ibumbogo bwa Gatamba. Nuko Burundu yakira urunigi Bwiza amuhaye, amaze kurushyikira ajya aho Rugayi ari, aramubwira ati nyagasani ndatashye, ngiye kwirebera umugore n'abana. Rugayi ati se uzagaruka ryari? Burundu ati nimara kubonana n'umugore n'abana nzahera ko ngaruka. Rugayi aramusezerera amuha n'intama ajyana. Buracya Burundu azindukira ku rugendo agaruka i Rwanda. Ageze kwa Gahindiro Semutakirwa bararamukanya, amujyana ukwe, amwereka urunigi rw'intashyo ya Bwiza, amubwira n'uko yamutumye. Ubwo butumwa bushimisha Semutakirwa bituma asubiza Burundu kwa Rugayi ikitaraganya n'izindi ntashyo z'imibavu. Burundu aragenda, agezeyo imibavu y'intashyo arayihisha, ajya kwiyereka Rugayi, amumenyesha ko yagarutse. Rugayi aramushima ati koko urabangutse, wanyiciye amasezerano. Burundu amaze kuramukanya na Rugayi ajya kubwira Bwiza ko yamuzaniye izindi ntashyo z'imibavu. Undi arishima cyane kuko muri iki gihugu yari yarashatsemo ntayahabaga muri icyo gihe, agombaga kuyigura mu Rwanda. Ubwo amuha umuntu ajya kuyimuzanira rwihishwa. Hashize iminsi Bwiza yongera gutuma Burundu kuri Gahindiro, ati ngwino ngutume kuri Gahindiro Semutakirwa, umwana w'imbirima na Matovu, ubusasabagore, ibuvoma abagabo, umutware w'ibumbogo, uti ngizi ntashyo umwana wa na sebukwe, utariko itahe ni ubusa, ritabaye ubusa wamutashyeho. Burundu ahindukira arira inzira kuyimara, ashishikariye gushyikiriza Semutakirwa intashyo Bwiza amwoherereje, arazimushyikiriza. Amaze kuzibona arishima cyane, ubwo ni Gahindiro. Nanone aha Burundu izindi ngo ashyire Bwiza, amuha amahembe atatse, ati genda kandi ntuzongere kugaruka mu Rwanda, uzagumeyo kugeza igihe tuzagarukanira twembi na Bwiza. Ariko Hagati aho nzajya nkutumaho abandi batwa bene wanyu kugira ngo menye ibyawe na Bwiza aho bigeze." Burundu asubira i Burundi. Amaze kugerayo yereka Bwiza intashyo za Gahindiro, amubwira n'ubundi butumwa. Bwiza amaze kuzibona arishima cyane kuko zari ibyiza Abarundi batagiraga. Nuko kuva ubwo Burundu aguma i Burundi mu Bunetsi, agumana na Rugayi n'umugore we Bwiza. Haciyeho iminsi Gahindiro yohereza undi mutwa guhakwa kwa Rugayi, ariko amwohereza ari intumwa atumye kuri Burundu ngo ayimenyeshe aho ibye na Bwiza bigeze. Umutwa aragenda akeza Rugayi kwa kundi kwa Burundu we, ndetse agasetsa bitambutse bya Burundu. Bineza Rugayi kuko abonye abatwa babiri bo mu Rwanda basetse. Umutwa abonana na mwene wabo, nawe amushyikiriza Bwiza ati: "Nguyu mwene wacu yaje kubaza aho tugejeje amagambo," dore ko Burundu yagiye ajya kureshya. Bwiza atuma umutwa kuri Gahindiro ati: "Ugende umwumwirire uti uzaze uhetswe wita mukuru we w'umugore, ntibazakumenya." Umutwa agaruka mu Rwanda asezeye nka Burundu. Rugayi amuha intama arataha. Araza abwira Gahindiro ubutumwa. Gahindiro bwumvise buramunezeza, ahera ko akoranya abatwa be n'abagaragu bazajyana, ariko bake. Abatwa bagenda bamuhetse yitwikiriye akarago nk'umugore. Bamanuka Amayaga, bambuka Nyabarongo, baca Bugesera, basingirira Burundi bwo kwa Rugayi. Bahageze basanga Rugayi yagiye guhiga, ingobyi bayinjiza mu rugo bayururukiriza mu kirambi. Gahindiro ajya ku buriri aramukanya na Bwiza, nuko baheza abantu bose barasohoka, bibwira ko uwo mushyitsi ari mukuru wa Bwiza w'umugore koko. Nuko Gahindiro aratangira yiganirira na Bwiza babiyo. Rugayi arashyira arahiguka. Ageze ku irembo abona abatwa baje bahetse, ababaza aho baturuka, amubwira ko baje bahetse muramu we. Yumvise ko yagenderewe na muramu we arishima cyane, ajya mu nzu yicara ku rwuriro aramukanya n'uwiyita muramu we, ariko akaramukanya Gahindiro yihishe. Bimaze akanya Bwiza abwira Rugayi ati: "Turaguheje, jya ku irembo twigire mu gikari kuganirirayo, kandi ndagusaba nuko wanyemerera tukiranira tugashyirana urukumbuzi." Rugayi arabyemera ajya ku irembo. Gahindiro na Bwiza bajya mu nzu yo mu gikari baganirirayo. Ubwo Gahindiro yagiye yitwikiriye akarago, birirwa baganira bwije barararana. Ku munsi wa kabiri bajyana inyuma y'inzu kota akazuba, nanone Gahindiro asohoka yitwikiriye akarago. Umuja wa Rugayi witwaga Nyirabunjagari arabukwa amaboko ya Gahindiro arayitegereza, asanga ari nk'ay'umugabo. Ku munsi wa gatatu nanone wa muja yongera kwitegereza Gahindiro, nuko ajyana Rugayi ukwe aramubwira ati: "Uriya muntu bita murumuna wawe w'umugore njye nabonye afite amaboko asa n'ayafoye umuheto." Rugayi aramutwama ati: "Genda dore ko usa n'umusazi." Iyo umuja amubwiye sibwo abisuzuguye, ahubwo ajya kubwira Bwiza ati: "Ndagusaba kuryamana na muramu wanjye." Bwiza ati: "Sinabyanga, ariko ejo uzazinukane n'abagaragu bawe mujye guhiga, tubone uko twitegura muzararane." Rugayi aranezerwa arabyemera, ararika abahigi n'abagaragu bayirara ku kababa. Imisambi ya mbere ihize bakora ku mbwa, rubanda rumwomaho, ntihagira usigara mu rugo uretse Bwiza na Gahindiro n'abantu be na Nyirabunjagari n'abakobwa babaja. Rugayi agitirimuka aho, Bwiza bamunagurira mu ngobyi yaje ihetse Gahindiro, bashyira nzira shishi itabona, bambuka Akanyaru, basingira Umugina wa Jenda na Kabugondo. Hagati aho, dore ko nta nkuru ibura kibara, bati: "Wa mutwa yahekesheje Bwiza ari kumwe n'umugabo muremure." Rugayi akomaho agatima, yibuka ijambo rya Nyirabunjagari, umuhiga arawuta yiruka amasigamana. Ageze iwe asanga haramuhamagara. Wa muja ari we urwikurungamo abwira Rugayi ati: "Yagiye burundu na Bwiza bwawe, kandi abona arabikenze, aho burundu yazaga hano mu rugo akirirwa aseka na Bwiza, yamugutwaye Semutakirwa." Ubwo Rugayi n'abe bashyira nzira bakurikira ikirari, bageze ku Kanyaru babona ingobyi irarembera ku Mugina wa Jenda na Kabugondo. Rugayi arayireba arashoberwa, umuheto we awushyira ku ivi arawuvuna awujugunya mu ruzi. Nawe yirohamo ariyahura apfa atyo. Nuko kuva ubwo abantu badukana imvugo ngo yagiye burundu na Bwiza. Buhoro buhoro uko ibihe biha ibindi, na Bwiza babikuraho, hasigara yagiye burundu yonyine, ari byo kugenda amahera. Ikigiye butagaruka cyose bati cyagiye burundu. Aha niho dusoreje inkuru ya Bwiza bwa Mashira na Gahindiro. Niba wakunze iyi nkuru, kora kuri like witwereke. Niba utarakora subscribe, kora subscribe kuri channel kugira ngo utazabicikwa n'ibiganiro byigisha amateka y'u Rwanda, imigani, insigamigani, ibisakuzo n'ibindi biganiro byose byigisha umuco nyarwanda. Naho ubutaha, bye bye.